ndabyibuka hageze mugoroba ariko meze nabi noneho bangeza kuri santre de sante iyo santre de sante yari ifite umutitire witwaga babigenda babigenda yarambunye nta kindi yakoze anyereka burankari ngo baryamisheho njyama kuri burankari nta kindi yamariye habe n'ikinini kimwe ntacyo yampaye ndetse umugabo nkerabigwi yari muganga hariya agahita yari yarahungiye nyarubuye ariko uriya muntu warebye icyo wamumarira rwose kubona ameze nabi arambwira ngo reka uriya ngo ntacyo nabona namumarira ngo ibye birandinze ndaraho kugera mu gitondo ngiye kugira imana mbona abakuru waruje waruje belge y'ababirigi iyo yahageze abadokteri bari hamwe n'umu infirmieri n'aba infirmieri ariko ngize amahirwe muri abo ba infirmieri akabamo umubyara wanjye aravuga ati turahera kuri uri abarigi baheraho bari bafite ntuza ameza iyo babagiraho baranjyana barabaga bakuraho ibinyama byabuze kuko isasu ryinjiriye hano risohokana hano mu mugongo hanyuma bati wowe turakujyana i Kigali nimugoroba turagenda turara ikiziguro ku bitaro ahongera amahirwe banyongerera amaraso hanyuma mu gitondo turagenda banjyana CHK ngeze CHK nta kundi nari kubigenza uwo muzungukazi wari unjyanye aragenda arandikisha byose arabirangiza bati asigaye ni uguca muri radiyografi ntawe nari mfite uri bumperure nari ngeze aho ntabasha kugira ndagenda niryamira muri pasiparumu murumuna wanjye wari twari twajyanye ndamubwira nti genda ubwire famiye ko nageze hano baraza noneho baranterura bancisha muri radiyografi batasigaye nta hejo bati nta shambure nta gitanda bwari bwije njya kurara aho ngaho mu bavandimwe hanyuma mu gitondo rero baransubijeyo noneho ubwo hari hasigaye guca muri sare d'operasiyo kugira ngo bambare ariko ngezemo saa sita igeze umudokteri nkaho ndyamye kuri table d'operasiyo nkaho yagatangiye kumbaga ubwo acaho arigendera n'abaganga bigira muri pose sigara ngaramye aho ngaho imbeho iki banyambuye ndahuze aho bazagarukira barabaga birarangira ndagenda mfata shambure kubera n'abavandimwe bari bahari babyirukankamo hanyuma banshyira iyo shambure ya kane iri mu nzu y'imbagwa sariseti ariya CHK yayoborwaga n'umudamu umudamu izina rye nibuka ko ari Sezariya umudamu yaranyishe intanga gupfa kumpfuka nkamara nka kabiri cyangwa gatatu ntapfuka nuka noneho bigeze aho abaturi y'abadokiteri ibaye bandika ku ifishi noneho bari banditseho ngo voir pneumologue kujya kureba umudokiteri w'ibihaha noneho amafishi irambarayeho ndayifata ndabisoma ndabibona mara gatatu izo ngibi ntabyo ntabwo mvurwa ntoye ngiye gupfira ndakururuka no ku biro bya diriti nsanga diriti aradahari uwo mu responsable aje kundeba mu cyumba asanga ndi simpari aragaruka nje ati wari wagiye
Tena nagiye kwa diregite. Kwenda iki? Kumubwira ko nta muganga nabonye bumwe abadoktori banyanze. Ngo eh ngo ubungunu we muganga. Ino mupine muroge banditse ko gwabiboneye nzi gusoma. Ubwo aragenda aza kugaruka nimugoroba ngo ejo saa mbiri uzajye hari ujye kubonana na muganga. Umudokteri yari umuotrishien yari umuhanga pe ni nawe wamvuye. Noneho umuinfirmieri tukajyana noneho ngezeho nanjye ndamubwira nti ngewe nzi kwisemurira. Ndamubwira maze kumubwira bima abyumvise noneho arebye asanga neza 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 amashyira agiye kunyica. Noneho akajya acumuza amakumano gafite kagatiyo agacomekaho isirenge akavoma. Noneho yamara kuvoma avoma amashyira bakamenamo umuti. Ati bajye babikora kabiri ku munsi. Nagenda nagera muri sare babikora rimwe mu gitondo nkamara kabiri. Nasubirayo Dr. ati bibi ni iki? Noneho Dr. nawe ageze ararakara ajya kwa diriyitera ati mfite umurwayi hariya ntabwo bamwitaho. Mbategeka ibyo bakora bakabyanga. Dr. ahamagara umugore arabimubwira aha arantera ati wagiye kundega ujye ubona mbyuka. Uwo muzungu niwe wamfashije. Umugore yitwa Cesaria afungiye sehashka mpito afungiye muri 1930 ni nawe wicishije abatutsikazi bo bose bo muri sehashka. Noneho muri make rero kugira ngo nshobore kubaho n'uwo muzungu kuko umuzungu ibyo nakeneraga narabimubwira akabibwira direyiteri. Nuko aramvura ntangiye koroherwa ati ntukiri imbagwa ugomba kuva hano ngo bafite indwara zindi bajya muri medicine interne. Kandi muri medicine interne ni babandi bari barwaye za sida baryamiranye bagize bate. Mbibwira umuzungu umuzungu araza aragenda kwa direkita ati umurwayi wanjye ni njye uzamusezerera uramenye. Abibwiye uwo mugore mbere umugabo natanga ni buhira uriya azanye na Dr. Adolf baje kunsura. Bahageze ngo ya ngo ni mu masaha y'akazi ngo ntabwo ari gusura ngo ntibibaho. Noneho Dr. Adolf ageze aramubwira atari ko na namubwira ntunaza abaribo. Ati nkanjye nohereza umurwayi wanjye nje kureba uko ameze wowe mubo ntege kurimo ugatinyuka ukampagarika. Ati reka nze ngiye kubibwira Dirigite. Dirigite ahita telefone uwo mugore atari ko ntasumugira. Dokiteri muzima ukamuhagarika ajya kureba umurwayi. Abaraje ati dore nanone wanditse rwose byari ikibazo byari ikibazo yaranjujubije ariko Imana ikabihagararamo habona imiti ndetse imiti imwe akayimana hayituma hanze ikansanga mu bitaro. Nuko bigeraho rero igihe cyo gutaha kigeze namugambiye ngaho rero yewe nkorera fakture nzayijyane muri kese sosiyali bazayinyishyure kuko nta accident nagize njya ku kazi ngo ntayo nagukorera nushaka ugende ni ku mpundu sinishyuye ayo mafaranga ntabwo icambure nayo ibayemo amezi atanu nta n'ifaranga na rimwe nigeze ntanga ngo arampima kumpima kwaba ariko bimpaye ineza. Nuko mbona nsohotse mu bitaro gutyo ariko ahangaha nagira ngo mbabwire rwose ko byari ibintu bibi cyane. Serivisi zose zari politize zari zarabaye za politiki n'ukuna undi mumvure uriya gutyo gutyo. Nuko bimeze muri make nibyo nagira ngo mbagezeho babwire yuko kandi abaganga ubundi bo bakagombye kurobanura abarwayi. Ibyo nashakaga kuvuga. Murakoze Bwana Silveri ubutumwa bwiza atugejejeho. Nibikabe amasigara cyicara ahubwo tujye twumva byabaye ntibizongere kuba ukundi. Ahubwo niwabibona abone
abagereranye bya kera ibiriho nibiriho ubungubu basange abantu barigishijwe nabi nanga barayobowe nabi turacyakomeje kumva kugira ngo tugire icyo twiga n'icyo tumva ndetse n'icyo dushobora guhindura ubuyobozi bw'ibitaro bya Ngarama banjye kubaha bushinzwe abahagarariye ingabo na polisi nyakubahwa egizekitifu w'umurenge wa Ngarama nyakubahwa uhagarariye senerije mu karere ka Gatsibo nyakubahwa perezida w'inama y'ubutegetsi y'ibitaro bya Ngarama banyakubahwa umuhagarariye amadini n'amatorero muri aka murenge wa Ngarama banyacyubahiro mwese muteraniye hano mu nzego zanyu zitandukanye mu by'ukuri turi hano muri uyu mwanya twibuka abavandimwe bacu bazize jenoside yakorewe abatutsi bari abakozi bakoraga hano bakoraga cyangwa se baje kwivuriza hano mu bitaro hano bya Ngarama ariko mu by'ukuri nk'uko amateka abivuga avuga ko biciwe mu ivuriro rya Gituza ahita Nyarubuye niho bapfiriye twaba mu by'ukuri mu rwego rwa ibuka ntitwihanganishije mu by'ukuri abavandimwe hiciwe abantu babo basiza uko Imana yabarekeye muri uwo mwanya nanone mu by'ukuri ndihanganisha abacitse ku icumu muri ibihe turimo kugira ngo bakomeze kandi mu by'ukuri bihangane nanone nkihanganisha abanyarwanda muri rusange duteraniye hano kubera ko ibyabaye muri iki gihugu mu by'ukuri ntawe bitakoze kandi utarabonye ingaruka z'i jenoside yakorewe abatutsi muri umwanya rero mu ijambo ryanjye bavandimwe muteraniye hano ndabanza gushimira cyane leta yacu y'ubumwe bw'abanyarwanda ikuriwe na Paul Kagame yadukoreye byinshi cyane ariko mu by'ukuri yanashyizeho ni gahunda yo kwibuka cyangwa umuryango utibutse urazima iyi gahunda rero mu by'ukuri yo kwibuka nkunda kuyigereranya cyane mu by'ukuri na gahunda y'amadini buriya twese nk'abayoboke bo mu madini dusenga ku cyumweru abandi ku wa gatanu ariko mu by'ukuri umuntu agiye gusenga akumva inyigisho abayo yahindutse yari agiye gukora ibibi akongera akihana kuba rero leta yacu ubwo abanyarwanda yashyizeho gahunda mu by'ukuri yo kwibuka kandi ikanashyiraho n'iminsi turangije irindwi y'icyunamo ndetse no kwibuka bigakomeza muri amezi atatu bikazarangira mu kwezi kwa karindwi tariki eshatu ni uburyo bwiza kugira ngo mu by'ukuri ibyabaye muri iki gihugu bitazongera kubaho nanone mu by'ukuri ndashimira ingabo zari za RPF Inkotanyi muri uyu mwanya twicaye hano tunateraniye nizo iyo imana zitera inkunga zigahagarika abicanyi zigahagarika interahamwe zigahagarika leta mbi yari iriho mu by'ukuri ntabwo tuba twicaye hano mu ijwi ry'umuryango ibuka mu karere ka Gatsibo tukaba mu by'ukuri dushimira ingabo za RPF Inkotanyi umurimo ukomeye zakoze zikitanga zikamena amaraso ndetse harimo n'uwikubitiro ari we nyakwigendera Fred Rwigema abarenzi ishimiye mu by'ukuri ariko nakomeza avuga nti n'umugabo wazo wabohoje kino gihugu ari Paul Kagame aka perezida wacu nawe yakoze umurimo utoroshye nawe turamushimira cyane mbonera muri umwanya rero mu by'ukuri gushimira ubuyobozi bw'ibitaro hano bya Ngarama kugira ngo buri mwaka bakore iki gikorwa cyo kugira ngo gihuze abantu bibuke ndetse mbonera no kubashimira mu by'ukuri ikiri igikorwa bahora bafasha abacitse ku icumu igihe cyose
kugira ngo umukanya amaje kwivuga ko bavuye kuremera umwe mu bacitse ku icumu kutumva kandi utabona ni igikorwa cyiza mu by'ukuri ubuyobozi bw'ibitaro cya Ngarama twanabashimira nanone mbona yo gushimira ubuyobozi bw'akarere kacu ka Gatsibo ubuyobozi bwakoze igikorwa gikomeye cyane buriya mu bantu bacitse ku icumu n'ubwo bwita ku banyarwanda muri rusange ariko by'umwihariko mu by'ukuri bafasha abacitse ku icumu mu buryo bwose cyane cyane nko gufasha incike abapfakazi ndetse no kugerageza kububakira no kubasanira amazu ni umurimo bakora ndetse ubu hari na gahunda ubuyobozi tubashimira mu by'ukuri yo kugerageza kugenda barangiza imanza za gacaca z'abacitse ku icumu nanone kandi turabashimira uko bateguye gahunda ijyanye n'iki cyumweru cyo cy'icyunamo icyo gikorwa bagiteguye neza kandi kigenda neza mu karere kacu ka Gatsibo rero dushimiye mu by'ukuri ubuyobozi bwacu bw'akarere ka Gatsibo buhagarariwe n'umushyitsi mukuru ari vice mayor ushinzwe ubukungu uyu mwanya bavandimwe duteraniye hano mu by'ukuri twibuka jenoside yakorewe abatutsi buriya kwibuka ni ngombwa buriya insanganyamatsiko yo ngo twibuke tuniyubaka ariko njye mboneho hari ibiganiro byinshi byatanzwe muri icyo cyo kunama ndetse n'ishuri ya 24 twibuka jenoside yakorewe abatutsi bisobanura ko buri wese ibyo tuganira nko kwibukiranya buri wese arabizi nta gishya kirimo ariko njye ndasaba abateraniye hano hari ibintu bitatu ngira ngo mvugeho twumve duhinduke tunahinduke mu byo dusanzwe tuzi tubyumve cyangwa se ibiganiro biri turi bugezweho n'umushyitsi mukuru wari ufite ijambo rirerire ntabwo ndi butinde cyane twumve tunahinduke hanyuma tube abahindura bisobanura iki iyo urebye mu by'ukuri ntabwo abanyarwanda twe twaba 100% ngo jenoside ingengabitekerezo irangire muri iki gihugu yatanga urugero mu bushakashatsi bwakozwe avuga ko 92.5% ari abanyarwanda bazima nubwo ngo basigaye baracyari abarwayi haracyari igihe cyo gufatanya twese nk'abanyarwanda mu kwigisha kugira ngo duhindure abo bantu basigaye kugira ngo babe abanyarwanda bazima kuko turifuza kugendana nabo muri umwanya rero mu by'ukuri ndagira ngo mvuge ku kijyanye no kwibuka ndahera ku bintu bibiri buriya jenoside abantu benshi bakunda kumva ngo ni 1990 yatangiye ariko ndatanga urugero 1994 buriya urebye ibintu byabaye 1990 ukareba ibyabaye 1994 ntawe bitaniye 1994 abatutsi barishwe batwikirwa amazu baranamenyeshwa bajya hanze barahunga bisobanura ngo baranaraswa abandi bafatwa ku ngufu ibyo byose mvuze nibyo byabaye 1994 bisobanura ngo jenoside yatangiye kera kuva icyo gihe mu by'ukuri byose byakomeje biba kugera 1994 ariko noneho tugaruke ku buyobozi bubi ntabwo ndi butinde cyane ariko ubuyobozi bubi ikintu bwakoze bwigishije ingengabitekerezo mu banyarwanda niyo mpamvu uyu munsi wa none mu by'ukuri tugomba kuganira ku bijyanye n'ingengabitekerezo y'amoko buriya niyo turufu Habyarimana na Kayibanda n'inzego nabo bakoranaga nabo nicyo kintu bakoresheje kugira ngo abanyarwanda bamarane uyu munsi twese nk'abateraniye hano ntabwo navuga ngo hari umupagani uri hano twese ni abakirisitu abandi ni abayisilamu nubwo mvuze ngo umupagani ari he ntawamunye urebye muri bibiliya padiri afite hariya ukareba ari muri korani nta harimo umuhutu n'umutwa n'umututsi ntaho wabibona kabisa ntaho wabona umuhutu n'umutwa n'umututsi urebye muri bibiliya na korani ni urugero ntanga ntabwo adamu yari umuhutu cyangwa umugore ngo w'umutwakazi cyangwa undi ngo abe umututsi
mubana ibyo ntabwo byigeze bibaho na rimwe ariko ni politiki ndiyabayo yigishwa barigishwa abanyarwanda barigishwa imyaka 40 n'ubuyobozi bubi kugeza igihe genocide yakorewe abatutsi ibayo ndagira ngo bavandimwe duterane hano ngicyo mvuga gikomeye cyane buriya ururimi mubona ni ikintu gikomeye cyane kandi kindi umuntu akwica ugenda buriya umututsi yapfuye ariho agenda kabisa buriya umuntu akwica inzoka inzoka aba yakurangije yurebye muri bibiliya inzoka ni yashutse Adamu na Eva isobanura ngo yishe ukoze igikorwa cy'iza Imana iraguhemba kwita umuntu ngo ni inzoka icyo gihe bamurangije ngo 94 nako si 94 ku 59 kuzamuka kugera 92 kugera 63 kugera 94 genocide iba yakorewe abatutsi ya nyuma ni ukuvuga ngo bica inzoka isobanura ngo nk'izi nyigisho zari zizwi n'inzoka babi urwangano mu banyarwanda kugeraho uyu munsi wa none umuntu yafataga umugore we akamwica kugera umuntu yafataga umwana we akamwica kubera ko umugore w'umututsikazi kubera ko umwana we mu by'ukuri kubera ko umwana we yamubyaranye n'umututsikazi kugira no kubaganga ibyo byaranabaye aho muganga yafataga umubyeyi akamusatura kugira ngo avanemo kugira ngo avanemo mu by'ukuri uwo mwana w'umututsi urumva rero mu by'ukuri abantu bigishijwe inyigisho mbi n'ururimi mubona politiki y'ubutegetsi bwabayeho niyo yigishije abanyarwanda kugeza igihe umuntu yishe umuvandimwe muri umwanya rero abavandimwe duhaguruke ingengabitekerezo tuyirwanye duhaguruke ibyawe mu Rwanda ntibizongere kubaho genocide yakorewe abatutsi ntizongere kubaho buri wese agire ashyireho umwete kabisa twigishe duhaguruke kandi duhishire abantu bafite iyo ngengabitekerezo ya genocide yakorewe abatutsi ngaruse ku moko gatoya nkunda gutanga urugero bavandimwe bigaragara ko mu by'ukuri nta naho bishingiye urebye ipfundo naho riri ngo ufite izuru rinini ngo ni umuhutu ufite irisongoye n'umututsi umugufi cyane ngo ni umutwa ngo niko bigishijwe ngiyo nakoze ubushakashatsi fata abana banjye mbashyira imbere yanjye ngiye mfite umugore umwe ntabwo mfite abagore babiri ngira twabyaranye abo bana ariko iyo ndebye mu bana banjye n'umugore wanjye nsanga harimo ufite akazuru gasongoye ubwo tuvuge ufite izuru risongoye n'umututsi harimo nanone umukobwa ufite izuru rinini ngo ni umuhutu harimo undi mugufi cyane ngo ni iki ni umutwa 92 nagize ibyago fusha umwana napfushije umwana w'umuzungu imana ubushakashatsi ivuga nge narebye wowe nawe ugere mu rugo rebe kabisa umwana afite amaso y'umweru ibisatsi nyina yipfundikiraga mu bitugu atukura cyane kabisa avuga si umugore wanjye yamusambanye mu bara we yagize ati ariko menye ko ibyo byose ariko imana ibikora ubwo bisobanura mu rugo rwanjye harimo umuhutu harimo umututsi harimo n'umutwa harimo n'umuzungu harimo ngongwa muko ane kuri ngewe n'umugore wanjye ibyo bavandimwe mu rugo batabujije icyo ngicyo duhaguruke twigisha abantu umuntu yumve ko imana yamuremye kabisa yaturemye tutabujije ntabwo ntamuko twumve ko turi abanyarwanda nsoze ngira ngo wenda hagatanga mvuge bavandimwe kugira ngo umunsi wa none igihugu cyacu kibe kigeze hano nta kindi uyu munsi wenda kugira ngo ingabo za RPF inkotanyi zitsinde runo rugamba uyu munsi wa none tujye tugeza aha ngaha heza hanashimishije nta kindi ngira ngo mbabwire muterane hano bavandimwe ni ubumwe bw'abanyarwanda ni ubumwe n'urukundo n'ubuvandimwe ubumwe ni ikintu gikomeye
urukundo ni ikintu gikomeye nicyo kabisa ngira ngo basabe duterane tube bamwe twigisha abantu urukundo nituba bamwe tuzagira kuri byinshi nituba bamwe nta uzadutatanya nituba bamwe nta uzakwinjirira tuzaba abanyarwanda bakuri igihugu cyacu kandi turi bamwe kabisa buriya iyo urebye hari ikintu kiduhuza twese bavandimwe kunda mugenzi nk'uko wikunda kunda muge ndabyemera nawe urabyemera kuki twangana turapfira kuki nyina kugirisha nange kwangirisha niki turimo gupfa tugira amahirwe imana itwigisha kuba bamwe nanone tukagira leta nziza ikorera Paul Kagame itwigisha ubumwe n'urukundo n'ubuvandimwe turajye he turavaye duhinduke ntagira navuze ngo duhinduke kandi duhindure tuba abarimu beza ururimi rwacu rwigisha abantu kuba abanyarwanda beza bafite indangagaciro nagira ngo buri wese uri hano ahobere mugeze mbwa ati ndagukunda nanjye mwese ndababwiye ngo ndabakunda kabisa agira ngo muri umwanya nagira ngo muri umwanya sabe byibuze sinzi ko ari abarwayi bari aba basore nk'abandi bigire y'Imana baze hano nk'abandi cyangwa batanu uriye turi hano tuba tugira ngo tugire ibyo tuganire kugusa nk'abandi mwigira hano baze ndubwa gatanu kirunduza mugera mfatera mu buriya aba bantu murababona gutya buriya ukora nabi inabi irakugarukira wakora neza ineza ikakugarukira bira mugeze uti ndagukunda ndagukunda Ndagukunda. Ineza izakugaruka uyu munsi ku Rwanda rumeze uko rumeze uko n'ubuyobozi bukunda abanyarwanda rugwa ngo nta na rimwe igihugu cyacu Imana itazashyikira na rimwe nta na rimwe tutazatera imbere kubera ko dufite umuyobozi mwiza ukunda abanyarwanda akadutoza urukundo gukundana mwegerane gatoya murekurane agarara hano bigera reka tugereranye abantu nk'ibitaro by'ingarama n'abakozi uyu n'umuyobozi w'ibitaro aba bose ni abakozi b'ibitaro by'ingarama aba mubona hano uyu n'umuyobozi wabo abavandimwe bakora hano mu bitaro baraziranye kuko buri munsi baba bari kumwe arugira ishyari aramuzi arurakara arudakora ari ufite ingengabitekerezo ari umurumogi ari umwitabi ari ukora ibi bose baraziranye ikibazo uyu muyobozi ari hano nk'umuyobozi akoresha inama ariko ntazi iby'aba bantu hakorwa iki kugira ngo uyu muyobozi abimenye kandi akemure ibibazo ubwo ariko iyo mvuze gutya ni sibona umudugudu n'ibintu n'urugero ntange hakorwa iki none aba bantu bakora iki kugira ngo uyu muntu akemure iby'ibibazo cyangwa atangire raporo ku nzego zimukuriye nimwe nabajije umwe asubize gusa reka nihutishe aba icyangombwa ni ukuvugisha ukuri ntibahishe gutanga amakuru ibibazo birimo kubera mu bitaro bya Ngarama ibibazo birimo kubera mu isibo ibibazo birimo kubera mu mudugudu ingengabitekerezo ihari bikaranduka burundu n'ibikorerwamo bikaranduka burundu
makungu ko nuko abanyarwanda kuba abanyarwanda kandi agaciro badashaka ikibi icyari cyose Muna menye imana ntabwo azi ntabwo azanga mugenzi we ntabwo azica azanagambana azaba umuntu kuko warokotse nkuko bakunze kubivuga n'umuyobozi wacu muzi ko rimwe mu mwaka asenga imana n'abakorana nawe buri imana niyo yatumye tumera uko tumeze gutya imana niyo yatumye iki gihugu kimera gutya buri imana yabwiye abayisraheli ngo mujye mu gihugu cy'amata n'ubuki ntabwo hariyo amata n'ubuki ntabwo byari biri ahubwo baragiye bashyira hamwe barakora imana izana imigisha uyu munsi ni ku gihugu cyacu kimeze icya kabiri buri wese nk'umunyarwanda gukunda igihugu cye gukunda igihugu cye iyo bavuze igihugu ni abagituye n'ubuyobozi bwayo kabisa ukemera kumena amaraso yo kubera igihugu cyawe ntugire icyo ubishima umuntu arimo gukora inama hariya umuntu ufite ingengabitekerezo umuntu yirirwa arimo kubiba inzangano iyo ngengabitekerezo yigisha ukamwihorera ukamwihorera ni amakosa akomeye kabisa ntabwo uba ukunda igihugu cyawe ngira ngo uyu munsi wa none twavuze ingabo zemeye kumena amaraso yabo kugira ngo umunsi mbe mpagaze hano nawe wicaye aho ngaho uyu munsi rero icyo zarwaniriye ni wowe ugomba guhera aho kugira ngo tutazasubira twavuga byumvikane neza kundi igihugu cyawe icya gatatu kwazwa n'ibyabaye ntibizongere kubaho jenoside yakorewe abatutsi ntizongere kubaho ukundi muri iki gihugu njyewe nawe tugaharana nitugire icyo ari cyo cyose twakwemera cyatuma igihugu cyacu cyongera gusubira mu ntambara yabayeho ijisho ry'igihugu nanjye ijisho ry'igihugu ntabwo inzego z'umutekano polisi n'ingabo barahari nibyo ariko nawe aho uri ku ijisho ry'igihugu mu by'ukuri ibyabaye ntibizongere kubaho ukundi muri iki gihugu cya nyuma kuba igisubizo cyiza cy'igihugu aho kuba ikibazo buri wese aho yicaye avuga ati ngiye kuba igisubizo cyiza kabisa cy'igihugu ni kurangwa n'ibibi indangagaciro nk'umunyarwanda muzima ngwanye ikibi kabisa nguko uko tugomba kumera nk'abanyarwanda abashoje mbashimira murakoze cyane aho wicaranye n'abana n'icyo baganiriza subira inyuma utekereze wigishe ibyiza wigishe urukundo wigishe kubana wigishe twe kwigisha bya bindi abazavuga by'abahutu n'abatwa n'abatutsi by'amazuru maremare urakoze cyane rwose urakoze kubaka imitima y'abanyarwanda baba batoya ndetse n'abakuru kugira ngo buri umwe wese agize icyo akura hano